muri Zimbabwe hari umugabo umwe w'umushoferi yatwaraga nyine abantu bagira ikibazo cyo mu mutwe babanyabwenge bwinshi. Warangize yahuye n'ikibazo, yavuye mu bitaro bimwe, of course yari agomba gutwara abo bantu nyine bafite ikibazo cyo mu mutwe, abakore mu bitaro bimwe abajyanye mu bindi bitaro bikomeye kuko ariho bakagombye kuba bari kubavurira. Warangize barabamuhaye, bari abarwayi 20, arabafata neza bose abajyanye mu modoka barinjiye, ariko uyu mu driver akagira ikibazo cy'uko ari kanyota, agakunda ibintu byo kunywa cyane nk'ipombe aho ngaho. Noneho ngo arangize tipe bamuhaye abarwayi arabajyanye, ariko ngo arangize nko muri metero 20 abagejeje nyine ahantu kure, afashe nk'aka break gatoya, abona ahantu bari kugurisha inzoga, aragiye arafunguye, tipe arinywereye. Arangize yumva inyota ntishize, afashe aka kabiri arakanyweye. Naho tipe yafunze umuryango wa driver seat, afunga umuryango wa main nyine abantu basohokeramo, ariko yibagirwa gufunga amadirisha. Noneho ngo arangize ba bantu bose ko ari 20 b'abarwayi bo mu mutwe bifunguriye amadirisha bonyine, bagize gute baratorotse baragiye. Tipe asohoka ameze fresh, aravuga ngo okay, aho niyo masaha sasa dukomeza urugendo rwacu, tugire gute jana abagwayi kuko ari akazi kanjye ka buri munsi. Ngo agere ku modoka buryo asanga nta n'umurwayi n'umwe usigaye mu modoka. Ariko barayaje. Noneho ngo arangize yigira inama, aravuga ngo reka agende kuri next bus stop, ku cyapa kindi gikurikiye imbere yiwe. Arahagarara atanga lift ku bantu 20 ba mbere. Abantu 20 kuri iyo ahantu yari yaparitse kuri icyo cyapa barinjiye 20. Ntabwo yabajyanye kuri destination yababwiye bagenda, yabajyanye neza kuri bya bitaro bigomba kujyana babarwayi 20. No abazima abasimburishije, ariko mara no aragenda abajyanye muri ibyo bitaro, barafata none abwira abadokiteri, abatipe sasa bafite story nyinshi, imwemere story bababwira. No abazima bakabwira abadokiteri, twebwe ntituri abarwayi bo mu mutwe mara, mutureke twigendere. Abadokiteri akavuga n'ubundi buri murwayi wese ntabwo ajya yemera ko arwaye, barabajyanye. Nyuma y'iminsi 3 nibwo abadokiteri baje kumenya amakuru ko ari abatipe ari abazima mu mitwe, hafi kubatera inshinge z'abantu barwaye mu mitwe. Ariko tipe erega niyo trip baramwishyuye, warangize baramwishyuye ngo bamare kumwishyura, ahita asezera akazi, aza amadega amaze akozima ashaka akundi. So reka dutangire story yacu man. Yo, what's up everybody, man? My beautiful name is Kavoma. Back again with another beautiful story. Ubushize twateye story. Yes, story twateye. Sindi no kuyibuka. No. Ariko rero narababwiye ko narinje kubasuhuza gatoya nindangiza ngaruke muri full speed. No. Twagarutse muri full speed. So, story yacu uyu munsi. Umukobwa character y'uyu munsi ni umukobwa yarangije ishuri ryiwe, arangije segonderi, yize neza kandi atsinda n'amanota meza cyane. Warangize ashaka, urabizi iyo urangije segonderi hari umwanya usigaraho kugira ngo utangire neza university. Noneho uyu mwanya uri hagati yo gusoza segonderi no gutangira university, hari umwanya uzupfa ubusa hano wa gito cyane, wa feke cyane. None uyu mukobwa yigira inama, aravuga ngo reka ashake akazi, kubera ko yazi ibintu bya hoteleri cyane,
murambabarira ngo yakagripe agira gute ashatse akazi abona akazi hehe mu kabari ya mu kabari ko gusavinga n'inzoga abantu baje kurya ibintu bisanzwe nuko none ngo aragize atangiye gutera akazi kubeta akazi kabona amafaranga hano agasevinga kabona amafaranga hano agafasha mu rugo kabona udufaranga duke ariko ayo yose akazajya yakoresha kugira ngo azabone ukuntu agenda muri university yipanze neza ibintu bimeze neza noneho on a faithful day umunsi umwe gusa abona abajama barinjiye bari nka bane batari batatu umujama umwe yari yambaye costume nziza yari yambaye pin stripe nziza costume imwegereye umujama wariye gym neza nk'iyo umujama w'inshuti yaje arimo ariko uwo tumureke yari yambaye costume nziza cyane nyine yipininze fresh arinjira type yinjiye muri ako kabari aramuhamagaye umukobwa araje amubwiye ibyo banywa ngene nuko warangize batekomeje gutera story umujama mwiza nyine umujama wihagaze nyine ku buryo mushobora kumureba type afite ifaranga ariko nuko ifaranga none ngo arangize type baraje baranyoye barasangira inshuti barasetse batera story kubera ko ari wa mukobwa rero wabasavinze aramuhamagaye ngo agende abazanire bill raza yari 140 yari 126 hafi aho ngaho 26 noneho ngo arangize bamuzane bill azana asanga ari 126 warangize type atanze ntuza amafaranga arayabaza neza gutya ngo arangize atanga 150 abwira umukobwa iyo type irengaho ni yawe muri Kigali ninde uzutanga type y'ibihumbi bingahe 150 gukuramo 126 nangahe 24 right yes 24 ninde utanga muri Kigali okay reka tuvuge muri Kigali gusa story ni yahandi hantu nyine hanze y'igihugu ninde ugitanga type y'ibihumbi 24 n'abakobwa abone type bamuhaye ni type adashobora gukorera mu minsi 2 gusavinga mu customer umwe gusa guhaye type iri half igice cy'umushahara wawe abagaha biraryoshye sasa kobwa arabitse aragiye wa mujama aramubwenge type yawe wasavize neza cyane umukobwa mwiza cyane kandi ukomeze na courage cyane kandi courage komeza kora akazi keza aragiye jamari soke aragiye avuga okay ni umukiriya umaye type okay nyuma y'iminsi 3 wa mujama umaye type arongeye kandi agize gute aragarutse aricaye kandi azana n'indi set y'izindi nshuti zitari zazindi yazanye baricaye bateye story ariko aravuga ngo ngiye mumpereza wa mukobwa wadusavinze last time ubwo agarutse nyuma y'iminsi ngahe 2 niba atari naho ngo aragarutse ateye story amubwira wowe tuzanire wa mukobwa wagize gute wadusavinze last time araje atekiza order yabo baragiye ababwica barya tuzanira imiceri inzoga ibiki ibintu nk'ibyo aragiye arabizana nyuma bateye story n'abavuga nyuma kwishura bill arayigarura iri ni irya kabiri asanga ari 60 none ngo arangize type ngo ajye kwishyura arenzaho type amuherezaho 40 type bivuze ko yishyuye bill y'ibihumbi 100 nuko aragiye uko akazari uyu mu customer this is my favorite customer kubera ko amereza amafaranga ndashobora gukorera mu cyumweru kimwe mu customer wanywa sinkamubure nuko the third time type aragiye nyuma y'ibyumweru nka 3 aragaruka none wa mukobwa ari excited cyane ya karibu cyane kubera ko ujya umpereza amatipe kubera ko ajya amuhereza amatipe adashobora gukorera hafi icyumweru cyose none aravuga wa customer wanjye araje munsi hari akantu kari buze kuza type azanye inshuti ziwe barariye barahaze bagize gute noneho asanga banywera 140 noneho type uyu munsi ntiyakoresha cash akoresha ikarita ngo arangize akazaze kozaho ikanga
afashe ikarita akojeho kuri POS bya boro yabishiriraho Visa card akojeho wapi akojeho wapi arahanaguye ikarita akojeho wapi aramubwira noneho ngiriraho umugisha sibyo noneho kubera ko umbabarire cyane kandi nsize amafaranga he mu rugo ariko nari nizeye ko ikarita ifite amafaranga none mbabarira jewe ningera mu rugo ndibuze kugira ngo ndibuze kuyakoreza kuri telefone warangize arambwira umukobwa aramwemerera arambwira ariko umbabarire urabizi ko akazi kanjye kopfa kubera 120 akazi kanjye kopfa arambwira wowe ugira ikibazo si sanzwe ngwereza amatipa niba ngwereza amatipa arenze 1000 maze kugwereza tipa irenze 140 ndabura kuyakwishyura koko arambwira okay aramwizera aragenda tipa agize gute aragiye ngo agire mu rugo tipe yamwohereje amafaranga nibyo koko yamwohereje amafaranga amwohereje 1,000,000 muri bya 100 tipe yarengejeho akazeru kamwe biba 1,000,000 tete umukobwa arayabonye ahubwo ahita amuhamagara umutipe ashobora kuba yibeshye okay hello aramuhamagaye yewe wakoze kuyishyura ariko wagize ikibazo wibeshye ambwira nibeshye iki aho kohereza 140 wohereje 1,000,000 yewe ubu ngubu tuvugana kuko yavuye mu kabari hafi nka saa 11 saa 6 z'ijoro yari afite flight yo kugenda mu kindi gihugu hari ahandi hantu yari afite kugenda noneho ambwira sorry cyane ayo mafaranga nari mfite kuyagira gute nari mfite kuyakoresha ni 1,400,000 1.4M rero kuramo 140 byawe ariko ntukuremo 140 kuramo 200 sibyo 60 yiwe akuremo 140 kugira ngo yishyure akabari narangiza iyi 60 yandi ayarye nayiwe kubera ko yamugire neza nyine amubwira amafaranga uko yayarengejeho aya mafaranga yandi 1,000,000 agire gute ayamusubiza ariko aramubwira ntayamusubiza kuri telefone yiwe ni wa mujama ngo ntayamusubiza kuri telefone yiwe ahubwo reka mubwire umuntu uri kuri airport aze kuyamwohereza narangiza amuhindurire muri currency yaho agiye kugenda wenda niba agiye mu Bushinwa ayamushire mu yen ya mafaranga y'amashinwa yitwa yen simbesha ariko amayapani niyo yen tituzi yo yaragiye wo buja so ariko mwabibonye no umukobwa umujama amwohereje amafaranga kugira ngo ayohereze ayohereze kuri wa wundi uri kuri airport ariko utariwe niba amafaranga yarayo umujama bere ki mutabitekereza ko hari akantu wenda yari ari kubikoraho usigara aho ngaho nuko arayohereje jama umukobwa ntiyamenye ko ya travelize cyangwa yagize gute nuko none ngo arangize story irangiye aho ngaho umukobwa kubisa akazi ukwezi kwa mbere icyumweru cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatanu story irarangiye noneho manager umunsi umwe nyine haciyeho iminsi myinshi ahubwo umukobwa yaranibagiwe ko yigeze no guhabwa amafaranga manager yinjira afite icuya aragenda afata umukobwa mushira ku ruhande mama wakoze iki wakoze kazabaza manager nakoze iki niki manager mbwira wagize iki kibazo hanze hari abapolisi baragukeneye baratubenda kutwica nje ntacu nakoze ngaho araje baba polisi baraje barinje bafasha wa mukobwa tangiye kumaza mama bitise witwa nde witwa runaka akuyemo ifoto y'umujama uyu mujama uramuzi wapi reka tumwitende umujama tumwitendera tumwite David just for the case David okay amweretse ifoto ya David arambwira uyu mujama uramuzi wapi ntabwo muzi arambwira uyu mujama ni David mwagize gute mwaramwishe ubu nyine tuvugana ari muri morgue David uwo mugabo nibwo bwa mbere jewe muzi aho ibyumweru 3 bishize mwishe umuntu ngo murangize mwaka amafaranga muramukamuye mu makonte yiwe ngo murangize amafaranga mutagiye kuyagabana twatresinze muri company yacu twatresinze tubona ko amafaranga ari wowe bayoherejeho
1,000,400 umukobwa ngo yumve 1,000,400 asubije ubwenge inyuma yibuka ko hari 1,000,400 yigeze guca he kuri telefone. Ahubwo none se iyo 1,400,000 ngewe birandeba hiki? Polisi iramubwira iyo 1,400,000 yari y'umujama, ndarebe niba ka mikrofone katazi. Iyo 1,000,000 yari y'umujama David mwishe. Ubu nyine tuvugana turi muri morgue turi gukora investigation y'ikintu cyamwishe. None arababwira jewe 1,400,000 nayisubije nde nyirayo. Polisi iramubwira rero turabizi ko yasubije nyirayo, ariko kandi dufite n'ama message ntiwabasubije 1,400,000, wabasubije 1,200,000. Hari amafaranga ngahe 200 asigaye yanjye. Polisi iramubaza ayo 200 niyo yari umushahara wawe se bakwishyuye kubera ko mwishe umuntu muramukamuye muri account yiwe none bakwishyuye 200? Bafashe umukobwa baramujanye bamukije muri police station, batangiye kumutaro giti baramubaza ayo mafaranga wayohereje nde? Nayohereje runaka, reka tumamagare twumve niba telefone iri gucamo. Telefone ikabouncing, telefone yicemo y'uwo mujama wa wundi nyine wa costume. Aramushakishije aramuhamagaye ntiyarazi biwe, ntiyarazi relatives biwe, ntiyarazi inshuti, kubera ko buri munsi yazanaga inshuti nshyashya, akazana izindi inshuti nshyashya, ubundi akazana inshuti nshyashya, ntabashe kumenya iyi nshuti barahorana wenda kugira ngo amutracinge amubaze amakuru ye. Yamuherutse wa munsi amusubiza amafaranga kuri wa mujama he ukorera kote. Naho iyi niyo tactique bajya bakoresha. Abatipe baragenda bakiba wenda bakica nk'umuntu bakamukamura muri account yiwe, barangiza ayo mafaranga ntibohereze kuri bo direct, bakohereza ku bakobwa bakora he mu tubari, kugira ngo wenda nibajya gutracinga ayo mafaranga ntibayabone kuri bo nyiri kwica umuntu cyangwa nyiri kumukoraho ikibazo. Nyiri kumukoraho ikibazo, ariko kugira ngo nibajye gukora investigation ntibe kuri uyu mutipe wakoze ikibazo, ahubwo bijye kuri ba bakobwa. None bamara kumenya ko ba bakobwa bafashwe babatipe kugira ngo bagahura. What a sad story. N'ubu uyu mukobwa aracyafunze. Aracyafunze. Umukobwa azize iki? Azize just guhabwa tip. That was the story for today, man. Buri muntu wese man, siko buri muntu wese uguhereza agatipu kabyibushe, agatipu keza kandi kabyibushe ari uko abakwishimiye, man. Thank you. That was the story for today. See you in the next episode. Odero Studios, Sonny Unimani, Peace.